che nyuma ya kinyoza ingendo umukozi w'Imana umuvuga butumwa umuhanuzi kandi ndanakora nkunda gukora akazi ngakunda no gusenga uri umuhanuzi tubahaye ikaze nshuti bakunzi ba Metos TV mwese aho muherereye ku migabane itandukanye twizere ko muri amahoro uyu munsi wa none rero tukaba twasuye umusore w'umunyamurenge wikorera wihangiye imirimo akaba akora akazi ka kinyozi salon de coiffure je kuri microphone nitwa Hosborn Nyamusebenge naho kuri kamera tukaba turi kumwe na Merci reka nkuko mubibona imbere za kamera tubafite umutumirwa reka dutangire tumusaba yibwira abantu tubahaye ikaze kuri Metos TV ok murakoze amazina ndatabaye Eric ndabagaza ndubatse umudamu n'umwana Eric ndabagaza arubatse bro twagusuye mu kazi nubwo bari ibintu bitoroshe ariko reka tubashe kuganiriza akazi kawe turabona ni kinyozi imeze neza ifite isuku ni mu gitondo nubwo habyuka imbeho ariko wewe wabashe kuza mu kazi siyo kuza mu kazi urikorera cyambere urikorera cange ukorera abantu okay ndikorera nakazi kanje kabisa muri ino mbeho yahabyuka iyo ari akazi kawe ukaba wajemo bimeze gute ni lazima business ntabwo ureba imbeho ahubwo ureba kuza kare kugira ngo ukore niko system ya Kenya ikora ku ruhande rwawe kwikorera no gukorera umuntu ni ibihe uheza amanota menshi ushobora gukora akazi ushizemo imbaraga okay gukorera umuntu ukorera ku gitutu ariko ukamuteza imbere bikagera igihe agusezerera cyangwa kakarangira ariko kwikorera ni akazi gahoraho uba witeza imbere wowe ubwawe nibyo narimbajije ni hehe ukoresha imbaraga mu kazi kawe no mu kazi k'abantu mu kazi kawe biba karusho Eric iyi kinyozi yawe wahitangiye ryari okay umwuga wo kogosha njye mumazemo igihe kirekire ariko singi maze amezi ane amezi ane ifunguye yego ahubwo wamenye kogosha ryari 2018 ahubwo ni imyaka ine Eric yagiye ku ishuri ryo kwiga kogosha ni gute wamenye kogosha urabizi nta shuri ribaho rirahaba ariko ntabwo twabigiyeho twakoreye twigiye ku bantu hano muri Kenya ni ugushakisha ubuzima ntabwo umuntu aja ku ishuri ahubwo twebwe twigiye ku bantu turatreningwa birakunda dukorera abandi tugeze aho biba ngombwa ko tugera ku rwego rwo kwikorera nimba atari ibanga iyi kinyozi wayifunguje amafaranga angana gute okay. Byukuri biragoye ariko amafaranga arenze idolari igihumbi ari hejuru ubwo ni ibihumbi ijana by'amanyakenya ari hejuru y'ibihumbi ijana kuva watangira kano kazi ugenda ubona umusaruro akazi kagenda gute ugakora gute bimeze bite okay habamo umusaruro kubera ko iyo hataje kubamo umusaruro sima narishinga iyanje kuba ngeze hano nta kandi kazi nigeze nkora kuva ugeze muri aka kazi muri Nairobi ni kinyozi gusa ukora imyaka ingahe imyaka ine n'ubundi kiramara imyaka nk'itanu itandatu nta kandi kazi urakora kinyozi wowe ubona gute ko benshi bavuga ko iguye burya bivana no bivana na n'umugisha w'umuntu naho ukorera ni ukufata abantu abakiriya bawe cyangwa se uko ukora akazi yego abakiriya baraboneka ariko baraboneka ubu serivisi ziri muri ino kinyozi yawe
urabona gasa neza niwe wenyine ukoramo cyangwa se ufite n'undi mukozi ku ruhande okay ufite n'undi mukozi ku ruhande yego yego umugabo cyangwa umukobwa ufitemo umukobwa n'umugabo urumva turi babiri n'undi mukobwa wo kudufasha abo bose ni iri kubahemba igomba kuba ibindi ku mutwe kuko mubyumva rero uyu ni umusore wihangiye imirimo ese muri iki gihugu cya Kenya biragoye cyane kubera ko twebwe ntago turi abanyagihugu ese nk'iki kibanza ukoreramo buriya ntago bakugora okay biba byoroshe kopera n'umunyagihugu ugakoresha icyangombwa cye kugira ngo ejo n'ejo bundi batoza bakagufungira akazi ariko nawe uwo muntu umwizeye Bibiliya kize ivuga ngo wizere umwana w'umuntu avumwe. Okay, turagerageza kubizera. Muragerageza. Roma mwagiye inyuma ya Bibiliya. Ntabwo twagiye inyuma ahubwo ni rwa rukundo rwo muri Kristo Yesu. Ruhe wizeye. Urumva no nuko nyine ubishyira hamwe. Kagerageza kubera ko ni inyungu zawe uri gushakisha ugomba kugerageza nyine ukizera uwo muntu nyine nuko inyuma ya kinyozi Eric ni muntu ki Eric arubatse Eric aracyari umusore ok inyuma ya kinyozi ngende umukozi w'Imana umuvuga butumwa umuhanuzi kandi ndanakora nda gukora akazi ngakunda no gusenga uri umuhanuzi ku myaka yawe itari myinshi cyane Eric akaba ari umuhanuzi tusangize ubuhanuzi buriya ni ikintu gikorwa gute hamwe no gusenga no guhanura ni ibintu bibiri bitandukanye siko ubu byose bidutandukanyiriza uburyo bikorwa gusenga ni umwete w'umuntu ubuhanuzi ni impano iva ku Mana urashobora kundeba gutya meze ukampanurira okay birashoboka biterwa na modu turimo iyo turi mu kazi ni mu kazi twagera mu gikorwa cyo gusengera abantu nazo bigakunda kugira ngo uhanure guhanura ni impano kimwe nuko woke n'umupira seko ni impano ushobora kureba ikintu gutyo ugahita ukimenya ukavuga igihe ni gutya bimeze ese ni gute mwewe mubifata nk'abahanuzi iyo muhanura ibintu tibibe cyangwa se bigati hari igihe uhanurira umuntu byatinda no kuba akavuga ko wamubesha muzakira gute nk'abahanuzi fate bivana n'ukuntu wewe wizera swat wewe wera ukoreyemo amakosa bikanga gusohora ariko twebwe umuhanuzi urumva n'umuntu numuntu hanura ibintu bisohoza yani bifatika bikaba guhanura ikintu kikaba urumva umuhanuriye ntikibe haba hariho impamvu ziwe zatumye akora amakosa ntibisohore cyangwa sige kikaba kitaragera urumva twebwe dutanga message twahawe ntabwo mushobora guhanura umubwira umuntu bizagenda gutya kuri uyu munsi aya masaha birakunda imana yabitanze nabyo byakunda mwese ubwo urumva arabuye ushobora guhanuriramo umuntu ukamubwira ibice tubimubwire byose uba wamuhanurira ubundi ntabwo imana ikwereka ubuzima bw'umuntu wese kuko ntituri imana ubundi ni gusenga dusenga gake guhanura tugahanura gake gusenga no guhanura bihuriye he zose bihuriye kuba umubiri wa Kristo yani tuba dushakisha kuba abantu bejejwe badushakisha kuba abantu bejejwe urumva byose iyo usenga niho havamo ubonamo message y'umuntu umuheze utasenze naho bivanye n'ukuntu usabane mu bafitanye n'Imana ku buryo Imana ishobora kukubwira uyu muntu ameze gutya kandi utanasenze ariko byose gusenga nibyo bikubiyemo ipfundo ryo kugira ngo uwo muhanuzi
tugaruke inyuma gato kugira ngo uburi hano ni iyerekwa wagize. Okay, kuba ndi hano si iyerekwa, ahubwo ni kwa kundi umuntu atekereza icyo ari gukora. Ni iyerekwa ry'ubuzima busanzwe, amaso y'umubiri. Ni ukuvuga ko habaho ibikorerwa mu mwuka, akaba n'ibindi dukoresha hano mu isi. Tugomba kureba ikintu gishobora kugufasha muri uno mubiri kugira ngo tubone uburyo dufatikanye iby'umwuka. Icyo nizera rero, iyo umuntu hari akantu nahishuriwe, iyo umuntu akize afite agakiza, ariko adakize ku mufuka ahora yiganyira. Kubera iki? Urumva arasenga, swati wagera mu rugo ukaba udafite ikintu, ugatangira kurira ngo Mana kubera iki ngo utazunsubiza. Urumva yabuze ifaranga ariko arakijijwe. Ariko iyo ukize ku mufuka agakiza nabyo ni sawa. Urumva ifaranga n'agakiza ni ibintu biguheza imbaraga gukomeza runo rugendo. Iyo udakoze na Bibiliya irabivuga ngo udakora ntakagire gute ntakagire. Mu yandi magambo, udafite amafaranga gukizwa biragoye. Okay, hariho imbogamizi nini cyane iyo tumuferinga muri uru rugendo. None se iyo uri mu kazi gusenga ubundi biba bisaba umwanya ungana gute kugira ngo bifatikanye n'akazi? Gusenga no n'uguhozaho, gusenga n'ubuzima bwa buri munsi. Urumva ndashobora kuza nasenze cyangwa ngasengera n'abantu bansanze hano mu kazi, cyangwa ngasenga igihe nafashe umwanya nkava hano nkaja kwiherera ahantu. Biravana n'umwanya we ubihereza, ariko gusenga n'ubuzima bwa buri munsi nk'uko umuntu ahumeka. Gusenga ni ikintu kikuzamo cyangwa niwe ucibwiriza kugira ngo usenge kuri wowe? Ni gusenga birashakishwa, byajya ari igihe bikakubamo. Nk'uko kumunywe amwaga ke kugeza igihe abaye umusinzi, ni ukumva inzoga nyine zizimubamo. Uko bimeze. Umusinzi wese atashobora kuba umukristu? Ariko abafite ikintu cyamubase arashobora kuba umukristo yahindutse. Eric, tugana ku musozo, kiri ijambo rimwe ubwira abasore bari aha hanze badakora. Okay, abasore icyo nababwira, ijambo rya mbere, bagende bakunda Imana kandi bakizwe muri buno butayu bwa Nairobi. Ikindi cyongeyeho, n'abayumbe kuri make abasenzi. Bakore banasenge. Hari ibintu bimwe udashobora kugeraho utakoze. Nusenga ntukore. Ifaranga no gusenga biruzuza, byose birajanga. Kandi bavuga ko ifaranga ziba kwa Satani. Kwa Satani, kubera ko nimba bavuga ko ziba kwa Satani, ariko n'abakozi b'Imana baba bazikeneye. N'ubuzima turimo bw'isi bukeneye ifaranga. Ese buriya Yuda si wagurishije Yesu? Buriya yari arimo uwe mwuka. Nk'uyu mwuka w'isi turimo. Nk'uyu w'isi turimo. Kabisa. Ese kubera iki bikomeje gukorwa kandi tubizi ko ari danje? Okay, nuko twambaye umubiri kandi ibisabwa by'umubiri biba bikenewemo n'ifaranga, ntibikine ubuzima busanzwe. Ego nyamukuru, abantu bagende bakizwe, basenge, bakore, Imana izabageza ku bintu bikomeye. Ku rugero, iyi ni imbogamizi yakunze kumbera imbogamizi gukorera undi muntu no kubona umwanya wo gusenga kabura. Ariko Imana, uko tugenda dusenga, ukemera gufata umwanya w'akazi cyane, kuzageza igihe Imana iguhaye uburyo ushobora kubohokamo nawe wikorera. Ariko apana kureka akazi ugiye gukorera Imana nyine, ugiye ikiyumbe cyangwa se inani gusenga.
azabasenga banakore byose biruzuzanya ugakomeza n'amasengesho aba mu mundo ariko faranga ntiziba mu mundo amasengesho kuba marika faranga ntizokubamo kuba kuje kuzishakisha hanze ariko amasengesho iyo urashobora kuyasevinga mukayakorera. Sawa, reka tugushimire Eric kuba waduhaye umwanya wawe. Turabona turi mu kazi, niyo mpamvu turi kwihuta, ariko wenda kubera amagambo menshi kandi yubwiye ngo ufite, tuzagushaka tubiganireho turi ahantu heze ducecetse twitonze, siko kweza se? Sawa, murakoze kandi mutize neza kudutekereza. Sawa sawa, nawe urakoze. Rero abadukurikiye mwese, nk'uko mubibona twagiye dusura abantu mu tuzi twabo dutandukanye dushaka kumenya uburyo bakora, ariko noneho tukaba tugeze kuri uyu we noneho ntasanzwe akaba tugiye ko gusenga no gukora bishobora kujana, kuko udakoze kimwe uburi kwicara ikindi, siko bimeze Eric? Yego, niko bimeze. Sawa, reka tubashimire mwese mwabanye natwe kuri Metos TV nyandikwa Hosbone, nawe kuri kamera tukaba twari kumwe na Mercy. Mukore subscribe, share, like na comment, kuko niyo nkunga ikomeye cyane, n'agato gatoya ariko kananira benshi, ariko wewe kabuhokeye uze gukora subscribe.